Live, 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 live now kuri Kwizera TV Show. Imikino, shampiyona izaje kandi twaje. Hanyuma ariko nanone Rayon Sport yanyu, APR yanyu, mumaze gutombora ikipe muzahura, mumaze kumenya ibyo muzahura nazo. Rayon Sport yamaze gutombora Singida yo muri Tanzania. Rayon 11 ni abazungu wasiri wasiri tangaza. APR Football Club imaze gutombora live now Pyramide, inna lillahi wa zurbulan watala wala. APR mutaweza gukina n'iyi kipe ya Pyramide mumaze gutomborana. Iyi ni inshuro ya gatatu mumaze gutomborana ikipe yabahagamye kuva kera. Muze rero, muze, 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 muze turebe. APR ifite inkera y'abahizi cyangwa se Itinyiro Day. Rayon Sport nayo ikagira Rayon Day. Rayon yamaze gutangaza, yamaze gushyira hanze jezi zayo izakoresha umwaka ugiye kuza. Ni uko bigenze rero. Iyi ni Kwizera TV Show, njye ni King San.